abantu bazi ko nohera yari gukomeza kuba wa wundi wibatsinda bagiye gutungurwa babona n'urinde ahubwo ngiye gushaka mu diaspora agira inkuru umva nkubwire umva gato nkubwire Imana itanga umugore mwizi nk'umugore yego Imana itanga amafaranga iyaguhe Imana itanga agaciro ikaguhe yego Imana itanga ubutabazi ibuguhe Imana itanga abana ibaguhereza Imana itanga urushako iruguhe ikora ubukwe igukorera ubukwe ku mugaragaro bose babireba bari baba bazavuga ati Noheli iriya mbaba yibatsinda yahoze ari yibatsinda nirongoye umugore ese noye ufite mu diaspora koko ngo mu diaspora we turizo uraje urebe koko mu diaspora arahari cyangwa agiye kuba igihugu yego girika ngewe ubu tuvugana ugiye kubyibonera urabeshya nohe uri kutweditingira bimwe byawe kubeditingira ni muhame hamwe mbarike mugani wa Binovi yego muve mu by'inkoni muze tujye kurya inote muri kampani yego umva mama w'abana banje uzajya ukora icyayi itegeko rikamugonga bazajya kubibazwa nk'ubu witwa Sengiyumva ko batagufunze bamfunga nakoze iki ejo bundi ubeshye uti madama Imana yamuntumyeho ko wagarutse waragarutse ariko usaba imbabazi ngewe ibyaha nakoze wari gufunga umusa mva se buretse gato nge ntabwo yari gufunga kuko nta cyaha nakoze ahubwo ngewe nakoze icyo bita showbiz ahubwo tubwira abantu badukurikiranye wowe ubundi ikintu bite cyaho urakizi ntabwo icyaha ari showbiz ahubwo ibyo dukore muri showbiz bibi bikomeretsa abantu none kuza gushinyagura madama Sia ntago byari ko impamvu yo gufungwa uri umuvugizi oya ntago ndi umuvugizi ariko ndagira akantu tukarebeho profete ibintu byabaye mu bintu twitwakita ngo nagatwiko biranarangirana n'igihe cyane akara gatwiko kari kugutwika umusa wagize Imana none se buretse kuba kataranwitse wabigizemo uruhari wari uhari profete kamubwiza ukuri navuga ngo nayo hari ahantu waraharokotse oya waraharokotse jewe ntacyo narokotse ikinyoma cyawe cyaragiye kiba banza wumve je nta cyaha nakoze kandi ntunatsimbarara aho ngaho yego shimye kuvuze ko waje ngo nyuma ukabikosora yego none se ubuse uzi ibiganiro byose dukora nibyo baza abantu dukora ibiganiro byinshi yego ariko uyu munsi nuko leta yirengagiza ibiganiro dukora yego ikabyirengagiza ubundi ije kujonjura abanyamakuru nta numwe yabamara urabona jihad yasigara gutese eminyawe yasigara gutese bayirene basigara gutese bayago basigara gutese baragiye ahubwo barashize oya ukavuga ko bafata impamvu umubyeyi hari ibyo yirengagiza uri kumva neza kandi ikindi gihe impamvu waruvuze ngo uje banjana jewe ntabwo naje uvuga ko nishe umuntu yego naje mvuga ko nshaka gutereta nkarungura umuntu yego gutereta ndabyemerewe ndi umusore yego ko hari abantu se bazinywera muri teremusi bazinywera mu gitanda bazinywera mu ngewe nkubwiye abashumba barenga 10 twasangiye urabeshya abashumba umusa nkubwiye abahanuzi barenga 10 twasangiye Yes twagarutse kandi nanone twagarutse Kigali Live TV reka tubasuhuze ndetse tubahe ikaze tubabwira tuti yambo aho muherereye hose amajyepfo amajyaruguru urasirazuba iburengera bwaryo umujyi wa Kigali abari mu ntara ya gatandatu amazina yanjye rero nitwa Demeris Musabe intare imeze nk'ipusi mu mazo ya Nyarwanda ndetse n'abanyamahanga je suis Ario Komesha dans les maisons de Wande Ehi dizitrage Prophet Noheli agira atya rero yiyereka abanyarwanda mu isura idasanzwe mu isura y'umunyacyangwe cyambere mvuga uti ari mu baprofete bambara neza pe Prophet komera cyane turashima Imana murakoze cyane kuduha ikaze yego kuri uyu murongo w'itangazamakuru cyangwa se kuri uyu muryango uyoboye mushumbye Imana ibaho umugisha amazina ni Prophet Noheli byukura bagirana ariko ntago kikongeraho ibintu byo kubyuka karabakira byaranze reka tubwire abantu ngaho nari nese ho nyituye Yesu yaranyumuye amen kandi namwe abimure mu izina rya Yesu uyu munsi ngira umugisha no munsi udasanzwe no munsi hano musanzwe mwakira abantu benshi ariko mugira umugisha uko mwakiriye umukozi w'Imana muri rusange yego riri Imana ibaho umugisha kandi Imana ikomeze kubazamura yego abankunda aba diaspora abanyarwanda abantu mwese mukunda gukurikirana uyu murongo niba munkunda mukore subscribe kuri uyu murongo yego share and comment yego kubera ko nje nkunda kuvuga ngo umudayimoni igisuzuguro yicwa no kwambara ukaberwa dayimoni inzirikicwa no kurya ugahaga ikindi kora sabu uretse sabu kutayishyira mu mufuka uri muntu wakwima sabu yaguha amaraso
ntayaguha kandi ishyari ni ishuri rya nyuma umuntu yiga agahita ahinduka umurozi yego kandi ndabizi ko hano ntabwo ndiwe nk'abantu bati ni udafite dayimoni kora sabo ahubwo yikore kubera ko itangazamakuru cyangwa se umurongo uguha ibintu ukwiriye kandi bizima amakuru yize ubonera kugira yego ni profete nuko yivuga atangira n'abahugura babwira uti mwoka byaramwe amahoro y'Imana akomeze abane namwe amakuru y'iminsi profete amakuru ni meza buri iyo tubyuka tukabona turi bazima tukagenda tukabona birakunze yego ndetse hirya no hino tukumva imiryango yacu irahumeka nta gikuba cyacitse yego muri social media tukabona muri social media erega buriya bitewe naho umuntu aba yarakuri naho yavuye yego ntago kaburamo ndabyumva tubonye nta gikuba cyongeye gucikamo social media abantu baracicitse cyane yego dushimira n'inzego yego ko ziri kujya zihugura urubyiruko profete ko mupfuye abakozi b'Imana babeshya abantu ko bashiriye muri gereza icyo navuga abo mwe gatukisha bose bajya baca umugani ngo umukobwa bamwe gatukisha bose ikindi ntabwo umuhana avayo ahubwo umuhana ajyayo kuko umuhanya avayo oya uwo mugani ko ucuritse profete niko bavuga baca umugani mu kinyarwanda ngo umukobwa umuhana ajyayo ntabwo umuhana avayo nyamara nzi ko umuhana avayo oya umuhanya ajyayo agira ngo uri kumwanga naho iyo umuhanya avuyeyo yazanye bya bindi ntabwo bikunda nyamara nzi ko iyo bavuze uti umuhana avayo n'umuhana ajyayo babashatse uko bivuze byose ni kimwe ariko icyo nabwira abantu nababwira ngo abantu bakomeje kwitiza iby'abandi bakoresheje uburiganya n'icyaha gihanirwa n'Imana ndetse n'u Rwanda rwacu ubuyobozi bwacu ntabwo bubyemera ndibaza kumva ngo bishop ari muri gereza afite ipingu kumva ngo cyakora muheto yaradutengushe cyane twaramukundaga tumubona mu nsengero aririmba ashima Imana avuga Imana ariko tubabazwa n'ukuntu twabonye ukuntu bamufashe yasinze rero reka tubwire abantu ngo waba uri umusitari waba ukomeye waba uvuka ahantu harenze waba uciriritse waba uri ku rwego rwose wumva wiyumvamo jya wubaha Imana wubaha amategeko y'u Rwanda wubaha amategeko y'abayobozi ndashaka kwibutsa abantu ko twese uko turi hano yaba itangazamakuru yaba uri hanze yaba uri mu Rwanda nta muntu uri hejuru y'amategeko abantu twese turi munsi y'amategeko tujye twubaha amategeko uzajya ukora icyaha itegeko rikamugonga bazajya ajya kubibazwa nk'ubu witwa Sengiyumva ko batagufunze bamfunga nakoze iki ejo bundi ubeshye uti madama Imana ya muntu myo ko wagarutse waragarutse ariko usaba imbabazi njyewe ibyaha nakoze wari gufunga umusa mva se buretse gato njye ntabwo gufunga kuko nta cyaha nakoze ahubwo njyewe nakoze icyo bita showbiz ahubwo tubwira abantu badukurikiranye wowe ubundi ikintu bite cyaha urakizi ntabwo icyaha ari showbiz ahubwo ibyo dukore muri showbiz bibi bikomeretsa abantu none kuza gushinyagura madama Sia ntago byari ko impamvu yo gufungwa uri umuvugizi oya ntago ndi umuvugizi ariko ndagira akantu tukarebeho profete ibintu byabaye mu bintu twitwakita ngo nagatwiko birarangirana n'igihe cyane akara gatwiko kari kugutwika umusa wagize Imana none se buretse kuba kataranwitse wabigizemo uruhari wari uhari profete kamubwiza ukuri navuga ngo nayo hari ahantu waraharokotse oya waraharokotse jewe ntacyo narokotse ikinyoma cyawe cyaragiye kiba wumve je nta cyaha nakoze kandi nunatsimbarara aho ngaho yego shimye kuvuze ko waje ngo nyumuka bikosora yego none se ubuse uzi ibiganiro byose dukora n'ibyo baza abantu dukora ibiganiro byinshi yego ariko uyu munsi nuko leta yirengagiza ibiganiro dukora yego ikabyirengagiza ubundi ije kujonjura abanyamakuru nta numwe wasigara yabamara urabona jihad yasigara gutese eminyawe yasigara gutese bayirene basigara gutese bayago basigara gutese baragiye ahubwo barashize oya ukavuga ko bafata impamvu umubyeyi hari ibyo yirengagiza uri kumva neza kandi ikindi ngiye impamvu wari uvuze ngo ujye banjyana jewe ntabwo naje mvuga ko nishe umuntu naje mvuga ko nshaka gutereta nkarungura umuntu gutereta ndabyemerewe ndi umusore ubundi abantu bagiye kureba abantu bakoze ikintu cyitwa showbiz showbiz ariko ngo showbiz erega na leta ntabwo yanze showbiz nayo yikunda pe ahubwo ibintu abantu babisize ku rwego rurerure umuntu akagenda agacukumbura
aho umuntu avuka akarengera akinjira mu buzima bw'umuntu buri prive barana amakosa kabiri umuntu nge narumi bamushyiraho igipimo cyende guturika kubera urumogi oya se nanone ntubyita urumogi none se ni iki yanyoye ntabwo muheto yanywera urumogi mwana ntabwo mvuze muheto mvuze fata ku mavuta bamushyiraho igipimo fata ku mavuta ibiyobyabwenge byaramurenze ku buryo igipimo umushinjacyaha ubugenzacyaha bwaravuga ati twamusize igipimo dusanga neza nacyo bwacyo cyenda guturika yego bira rero ntago ari byiza ntago ari byiza ko twigarukire fata ku mavuta uramuzi wari umuzi uri umuntu wo muri showbiz nyarwanda ntabwo abutamuzi mwarahuzaga koko ukuntu yagaragaraga biriya biyobyabwenge wabimubonagaho ibyo byamujyanaga hayi bigatuma avuga amagambo nk'ariya akavuga ati ngo ribu ntabwo nzongera kuyitaba ngo izanyisangira iwanjye gutubwira ngo ribu kwisangira iwawe oya ribu iyo unayishaka iwawe iraza kabisa ngo ribu yakwisangira iwawe ngo abayobozi bakwisangira iwawe abayobozi bakwisangira iwawe gute twese yego mbwira abantu bagire n'inama niba mushaka gukomera mukaba mushaka no kubaho ni nk'umupasiteri nabonye witwa Nibishaka Theogene we ngarazira iki waje avuga ngo mu Rwanda nta mwuka wera ngo ugihari oya niba se nta mwuka wera ugihari we kuri umuvugabutumwa kuvuga ngo Imana iragutumye umwuka ugutuma nuwahe nuw'abarangi nuw'abakonikoni nuw'abacwezi nuw'abadayimoni nuwahe abantu yego bari gupfa ibintu bibiri yego inda nini umururumba kwishyira hejuru kwikakaza kutanyurwa n'uko Imana yabaremye yego bamwe baraza ubusengade urugero mu bantu bamwe mvuga avuga batinye no gufungwa bagacika gereza urugero nka kuvuga yago nka Kayusi Kayusi se byagenze mwahoze ari umutinganyi akasha ndeka mbabwira Imana ishobora kukurwara ariko nakurwaje niyamenye mwe gatavuga ati ngiye mvuye mu butinganyi uriya yazize yatinye gufungwa ntabwo ari umutinganyi ntabwo yari we oya siravuga ngo ntabwo yari umutinganyi Kayusi kandi nawe ukoresha ikiganiro avuga iby'ubutinganyi kuba aramukoresheje akabivuga no kuba bikora n'ikindi urugero ntitwabonye yagwa akora ikiganiro agahita agenda yego uriya yago yahunze iki yahunze cyagejeje hadi kuko yari yamaze kumuta hanze Ribi iramutse ivuze ati tugiye muri showbiz gucukumbura ibyahashize nawe bagutwara abapasiteri benshi babamariramo nawe bagutwara uretse gatari kuwa mwana yego ubundi ko mbona uri kwirukanga cyane ubundi wowe kujya bari ikiganiro njye nkaba ndi gusobanura ibyo nsobanura bantwara se gute kuko njyewe yego kurota ni kimwe no gukunda ni ikindi yego hano mu Rwanda hari itegeko rihanira urukundo bagira oya none se ushingiye ko njye nakunze njye narisha we wari wikundiye sha uyu mwana nakasa mutwe kasongo yiwe njewe nashaka kubwira abantu ngo babyumve ibintu ndi kubabwira yego nuramuka ukoze ibintu bigize icyaha kuri mbuga nkonyirambaga ku mbuga nkonyirambaga ku mbuga nta muntu uri mvugisha kabiri oya ariko noye nawe ukuntu uri kuvuga inkoranyambaga noye ukuntu uri kuvuga inkoranyambaga ku mbuga nkonyirambaga babivuga ngo cyesarganya ntago mba narize ku mbuga nkoranyambaga ku mbuga nkonyirambaga ku mbuga nkoranyambaga ku mbuga nkonyirambaga ariko sha ibintu nawe ku mbuga nkoranyambaga oya twakomeje ugakorera ibyaha yego uzahanwa ariko nuhakorera ibyiza nta muntu uzaguhana ubona ariyo mpamvu yago yagiye cyane kuko nawe yari ari muri ribu birego bye byari biri yego avuga uti ndahunze n'ababuriyani n'abandi bose n'abantu nabamwe babaho bategeze bakora nukuri kw'Imana yego ubuyobozi buvuga ati tugiye kujya muri showbiz ducukure duhere hasi turebe ibintu abantu bakoreyemo yego byinshi abantu bafungwa n'imbuga bazikuraho ariko ubu ngubu bashyiramo inyoroshyo kuko n'ababyeyi nabo babahagurukiye rero ukora icyaha nkana bakujyana sasa Prophet ndagira ngo ugire ikintu uvuga kuri Harerimana Jean Bosco cyo tumuzi nk'umuntu ukora ibitangaza Jean Bosco birababaje ni igisebo ku barokore ni igisebo ku bantu basenga kuri mwebwe ni igisebo ku bantu bavuga Imana yego
ndetse aho umukozi w'Imana mubaza ate se uri umukozi w'Imana akagira isoni ngewe ikintu nabivugaho wenda inzego zaramurenganuye yego ziba zimusohoye ziramurekura yego ariko nta bishop wo kujya muri gereza nta bishop wo kujya gusinda ngo ajye mu kabari nta bishop wo kujya gusambana mbivuze kugira ngo abakozi b'Imana benshi bakunda kudukurikirana bajye bumva batungwe n'imvugo u Rwanda rugira kirazira n'abantu no mu Mana bamo kirazira kirazira kuba uri umuntu usenga uvuga Imana ejo ukajya gusambana yego naho wowe munyamakuru mba mbona ushaka kuntega imitego kandi Scovia ndamukunda cyane n'umubyeyi mwiza yaravuze ngo ari uwafashe ikibiriti akagiha umuntu ngo acane nyungwe ayitwike yego ari wazanye ikibiriti nuwacanye kuki mufata warashe umwambi wakimuhaye nimumufate bivuze ngo abanyamakuru ibi mwihaye ngo mwigeze ngo abantu barenze ngo uratega ngo mutumirwe umutego uzajya umutega mujyane icyo nari gishimiye leta ko yagikemuye yego platform wamaye kunyuraho kanegwa mutego bazajya bakujyana nanjye banjyane wavuze ibyo bintu niko bimeze niko Scovia Mutesi yavuze ubu ikintu turi buvuge kitari cyiza baratugitwarana ntabwo barntwara nyine bagutwara nakwihakanye se nkavuga unyihakana gute kandi wamaye platform kuri channel yawe bindurijwe nkavuga utire ku umuntu wamukoresheje ntago ari ngewe amakuru bamufite niyo mpamvu abanyamakuru bari bafite ubugome mbere yego ariko barakoshaga baboshaga abantu Nuko baboshya mukeme abantu benshi bagiye bagwa mu mitego y'abanyamakuru ngo subiramo ngo usenga urabona ngo wowe ngo gutya ugasanga umuntu avuze ibintu abivuze nabi arahubutse kandi wowe icambere ukora edit yego iyo ugiye ku editing urabanza ukumva ikiganiro ni wumvishije ahantu mutumirwa yakoze magakosa ngo gakuremo ahubwo atakangaka niko kari buntu ubu rero urajya ugashyiraho bamfate ngo bavuze bya bindi nawe bagutware bakubaze ngo ntiweditinga kuki wakwirakwije bino bihuha yego icyo cyo ndagishimira Imana ko leta rwose yagihagurukiye nacyo akono nuko nawe gafite ubwoba mvuga uti Noheli bamutwara none byo bantwaraye ize ngibyo wari uvuze rero byo kuvuga ngo nta mu bishop ujya mu kabari Noheli hari umuntu ugeze gushyira video yawe hanze ngewe nigeze njya mu kabari ntanywa ndanabyinana n'abana bo mu kabari n'ibyana cyane rwose kuko ngende umusore yego nemereye kuba nasohoka nkenjoyinga yego profete buretse gatari ko kuwirukanka nese kubwe ngo ni profete ndabibe ko ndiwe cyangwa abantu barabibe ko ndiwe yego mbo icyo gihe njyayo ariko nza gusubiza ubwenge ku gihe cyangwa nyuma nsanga ko uwumvuga n'ibyo nkonkorera n'ibyo mvuga bitanyemera kubyo mu kabari ndanabyemera n'abanye nabyemeye da banafotora ayo mafoto ndi mu kabari hari abantu se ndayemera ko ari ayanjye ko hari abantu se bazinywera muri teremusi bazinywera mu gitanda bazinywera mu njyewe nkubwiye abashumba barenga 10 twasangiye urabeshya abashumba umusa nkubwiye abahanuzi barenga 10 twasangiye nkubwiye ibyamamare by'abastari twasangiye byamamare byo ntari ibi birabyemera barabyemerewe se gute aya icyo kibazo bari abashumba ikibazo bari abashumba erega inzoga si cyo kibazo kuko biravuga ngo kubw'inda yawe yakunaniye somaho gake ariko ikijya mu nda si cyo cyica ahubwo kivamo nicyo kibi yego mu gihe wanyweye izo nzoga ubundi kambabwira abantu wanyweye inzoga yawe urataha uraryama uratuza ni wasiteresa abantu ni wateza akaduruvayo n'umutekano muke abantu barakubona kirya gihe wapfutoye yego nuko nari ndinjije naramenye ibijya mbere ubu ni wapfutoye nuko nari ndinjije impamvu yego ubu namaze kumenya profete Noheli uburenganzira bwanjye agaciro kanjye nk'umunyarwanda yego none aho mfotoye hari itegeko ribihanira yego fitaho nakujyana avuga ni ngene nagiye kwishima umuntu aramfotora atanguriye ntabishaka anshyira ku mbuga yego ukabazwa impamvu wamfotoye gufotora umuntu gukamera umuntu atagwaye uburenganzira iryo ni itegeko ariko hari ibintu ubona bikakurenga wa mugabo ukabona wabifotora uzajya ufotora umuntu akujyane mu nkiko waba wazize iki se we wafotoye uzaba uzira iki kugaragaza amakuru adakwiye kujya kugaragaza urakoze cyane urugero ufasha umuntu ngo ari kuvuga ngo amagambo ngo ari gutereta uzi ko buriya ikintu jihadi ufata ubuzima bwa jihadi bw'ibanga yego
yaga kabushyira hanze kari banga se kandi birageze hanze byari kufungisha yago urabeshya kirari icyaha yari yakoze kirazira gufata umuntu ugafata ubuzima bwe muri prive ukaza kubwerekana abantu ari yago yifashe bacita icyaha cyo gukwiza ibihuha ndetse bakacita icyaha cyo kwangisha abantu mu ruhame. Noheli hari ubwo video ya Jihad ari yago wayifashe none ninde wayisize hanze yago barayimuhaye yayihawe nande nawe nuwabikoranye na Jihad wese wayimuhaye kucyo yisize hanze ku mbuga nkonyirambaga kucyo yisize hanze ku mbuga. Umva impamvu rero y'icyo kintu sibyo barabiza abagabo barafitanye beef kandi ibyo ngibyo ntago byaye impamvu kuko byarabaye leta yarabihanganye. Ese ubwo video yawe igiye hanze byagenda bite? Njyewe se yagiye hanze pe ndavuga hagiye hanze video yawe imeze nk'ira ya Jihad. Nje usibye kukujyana mu nkiko n'ahandi nakujyana ya sera ibintu byo bikora wowe reka nje ntago nabikora ariko nitariri yari niyindi iyo ari yose yatuma izina ryanjye ritukwa cyangwa se abantu bambona nabi nakujyana kukurega harimo nagusubiza. Noheli rero turikomereje mushuti wawe Jackie agira atya tungura abantu abamwitaga indaya bati nta mugabo uri yazabona uri yakuyeho agira atya ejo bundi bamuterera ivi erega Yesu bamuzaniye umuntu wari indaya baravango bamufashe yasambanye ngo nibamutera amabuye. Yego Yesu arababwira ngo utarigeze gukora icyaha cy'ubusambanyi namutera ibuye habura numwe. Ntabwo nemera ko Jackie ari indaya kuko mu bantu babivuga bose nta numwe bigeze bahurira muri ubwo burayi ngazavuga ati ngiye na Jackie twabukoranye. Jackie yarabyivugiye mu mitsi y'abandi kuba yaba yarabyivugiye. Ndashaka kubwira abantu ngo na ahantu haba Imana itakura umuntu n'ahantu heza Imana itageze umuntu. Ngize sinari imbobo ndara mufuka kirojana ndi imbobo bibatsinda ndi umusyazi nyabugo mu kiderenga ndakuzi akuranyibuka ko twaniganye ibyo ndabyibuka ko twiganye ahubwo naye mwishuri warananiranye warigize ikinani ndakubona ari ingegera nyine waradukubita gutwambura ibintu turi abana ibyo bintu urabyibuka aho nariko bahondagura mwari imiheri Noheli tumutinya mu ishuri nongera kukubona Imana ikugiriye neza none yego twigarukire kuri Jackie. Niyo mpamvu Jackie nibatungurwe nuko yaterewe ivi yego nibatungurwe nuko azakora mariage yego nibatungurwe nuko azaba mama w'abana akabyara abahungu n'abakobwa nibatungurwe nuko ashobora kurira indege kubera ko ejo h'umuntu harabahisha yego harabahishwe uyu munsi kugarukira hariya mwana kuri Jackie kuko tumuzi bira ntibyagarukira hariya bure hari birenze biriya dutegereje byabirenga cyane gote mwana ko nawe Jackie umuzi ko nawe umuzi ubuse wari uzi kuzafata mike ukayobora ikiganiro oya ntabyo narinzi nese wari uzi kuzicara hano ugahostinga abantu b'abastari banarenze banakurusha izina wari ubizi oya ni kutazi nero kimana iri guteganya ku buzima bwa Jackie. Abantu ni mafunga umudomo batuze yego nimamara ubundi nakundaga Buravani hari baba ngo nirebera ibindeba ibitandeba nkareba hirya babyo bushije yego abantu baje bareba ibibareba ibitabareba babivemo babyihorere kuko ubu njewe Noheli sigaye ndeba ibyanjye yego kabiri abantu nibaguma kujya gusesengura abantu niho bazajya bakorera ibyaha usanga usesenguye amagambo akomeretsa umuntu akujyane mu nzego nakujyana mu nzego basange n'umuntu wari usanzwe uri akasa mutwe yego bahita bavuga ati ugiyemo hariya tugucumbikire wabonye yakamwana ejo muri batari bamufunze ejo bundi mu rukiko ateza akaduruvani yego yakamwana numwe mu bantu twakuranye ibiganiro kuri X-Large tunabikurana ahantu henshi hagiye hatandukanye ariko yakamwana tukamubwira ati yakasha ibyo bintu wabivuyemo dushimire n'abantu batangiye kumufasha yego nabonye batangiye kumufasha bakasuku nababonye rero niyo mpamvu uri kuvuga ngo yaka abantu bameze nka yaka babaswe n'ibyo kunywa barikiyaho njye nkunda kuva cyakora icyo nshimira Imana sha abanywi b'inzoga muragatoye ugiye kugikura mu icupi gukure mu bagabo bamwe bazajya babafata mwasinze mutwaye naruhisha mufite ikintu utaruzi utari wanamenya yego gusenga ni ku giti cy'umuntu ni ku giti cy'umuntu agakiza si ubwisungane bwa mituweli de sante yego
ahubwo agakiza ni individual ukizwa ni ku giti cyawe ni ku giti cyanjye tutasengera umuntu kumusengera ndamusengeye Imana imworohereza imufasha birahagije kwizera kurarema ese ngo ngense nk'abahanuzi baba yari bice baguye bagahera mu gitondo bakageza 12 oya nge ngomba kuvuga rimwe kandi iryo rimwe rikavamo ikintu kizima yego ubu nafata rwose agira ryasohoke oya fata we hari igihe cyo kubanza kumukuramo biriya bintu bakabimukamura hari ibintu afite bagomba kubanza kumukuramo hari imyumvire ariko barega fata yari urindi rwego rudasanzwe fata yarageze kure yaramaze kwisanzura agakabya pe cyane pe yararinze umuka ibaze ko nawe yuburiribu waramutwaye kera ubundi ngewe njya nkunda ko mwana hari ikibazo cy'amatsiko buri muntu twarafata kuki adatwara jihad ninde warusha jihad babarira ngewe ntabwo erega inzego nazo zigiye gutwara umuntu zimuzi yego zamupererejeho zimufitiye amakuru ahagije yego kandi ntabwo jihad nubwo yavuga amagambo ntago ararengera ngavuge ngo rivungize gize kumwitwarira mu rugo uri giki wowe ubwiri ubuyobozi ngo buze bukwitwariye mu rugo bwaguhamagaje uti ko niyo waba uri Nyamasheke uri cyangwa ngo bukubwiye ngo turagushaka uyu munsi uyu witabe hano uva yukaza ese wewe wamenye amakuru fata byarangiye baje kumwifatira cyangwa yarijyanye ngewe ntago nigeze menya niba baraje kumwifatira ariko ahari hose yego uri ari kwicuza irege dukora ibyaha mu buzima bwa buri munsi ariko iyo mbimenya ikaza nyuma rero abantu bajya birinda iyo mbimenya bakora ibyiza hakiri kare bariko kujya muri iyo mbimenya kuko ijambo rye baravuga ngo dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka iyo uri umunyabyaha rero ntumenye ko wanarashwe ngo wemere icyaha cyawe icyaha cyawe uvuga ati ngewe icyaha cyanjye ndacyemera yego ngo nagisabira imbabazi ukagenzaho no kwigira umwibone kandi ujye umenya ko ubwibone nicyo cyaha cya mbere kibanziriza umuntu kugwa no kwiyumva no kwiyemera ko hari abantu bavuga kugira ubwibone kubera imyambarire n'ibiki ubivuga nanone nukundwa n'abantu bose cyane bakagukunda uzamenye ko utarenze ntacyo uzabura icyo yego ubuzima hari ibintu biri bwanyigishije ubuzima bwanyigishije kuca bugufi ubuzima bunyigisha kutiyemera no kwihenura kuko nemera ko umunara waba uhagazeho wose ejo wagwa kandi njye nkunda kubwira abantu ngo ubuntu bw'Imana iduhaye uduha abantu bakaduha ibintu bikaduhinda tugomba kubabo kuvuga ngo ndiyemera uwo wasanga ari wa wundi ushaka kunsubiza hamwe navuye yamamagara ashaka kunsubiza handi navuye muri doba ndishya muri twatubari twamukubita umwice nkamuga ni ngiye cyo kiciro si cyo nyirimo Yesu yaranyimuye ariko ubu niyo batumvishije profete none ngababwiza ukuri ntibanareba indirimbo manaririmbye ko nivuga na Majide Buraka aravuze ngo sinarira mu cyungo nsize isafuriya sinarira mu isafuriya ndeba iki ndeba isorori niyo mushaka kubwira abantu ngo wanyanga wankunda wamvuga neza ibyo birakureba ibyo birabareba yago yaragize ati ibyo biraba uko impamvu niyi impamvu niki nge nta mwanzi ngira n'umwe umwanzi ngira n'umubiri wanjye wampinduka ejo nkarwara umwanzi wa kabiri ni Satani waneza gukora ibiterekeranye umwanzi wa gatatu ni yinda yanjye ishobora gutuma nkena cyangwa nkasonza nkajya kwiba rero kumbwira ngo abantu bura mana cira inzira kigiye kombe cy'indenge banje ariko ndazikurira kandi nibisanzwe ariko manje numva ngomba niyo mpamvu rero ngomba kubwira abantu ngo bajye batubuza ariko Mama Dolly sinigeze nikoza nimbari unkunde nkorera yo madolari umuhungu wa mu cyalo lisofani kuko umugambi w'Imana suwejo Imana suwejo ku buzima bwawe umugambi Imana idufiteho yego umugambi Imana ifite kuri Kigali yego Kigali Live TV yego bayihakinga bayigenda runono umurimbyi yaravuze ngo ifi yawe ntawe uzayiroba bashyitse umutima mu nda amerwe nasubire mu isaho niko tobose babiri yavuze yego kandi ntushobora kugera ku gasengero k'umusozi uri kumwe n'abantu babiri Sani Barati Tobia na Geshemu ni batatu ubu hari abantu bavuga atari ku bundi cya Merisi cyambaye irajampa cya Merisi twari tuzi ko kizakubitwa kizaba inkubiswe yego umugambi w'Imana
suwejo icyo kintu bajye bakimenya. Amen amen kabisa. Bamenye ko umugambi w'Imana atari uwejo. Hari abantu bazi ko Noheli yari gukomeza kuba wa wundi wibatsinda. Bagiye gutungurwa babona nuri indege ahubwo ngiye gushaka mu diaspora. Agira inkuru. Umva nkubwire. Umva gato nkubwire. Imana itanga umugore mwiza nk'umugore. Yego. Imana itanga amafaranga iyaguhe. Imana itanga agaciro ikaguhe. Yego. Imana itanga ubutabazi ibuguhe. Imana itanga abana ibaguhereza. Imana itanga urushako iruguhe. Ikora ubukwe igukorera ubukwe. Yego. Ku mugaragaro bose babireba. Bari baba. Bazavuga ati Noheli iriya mbobo yibatsinda yahoze ari yibatsinda nirongoye umugore. Ese Noheli ufite mu diaspora koko? Ngo mu diaspora. We turizo uraje urebe. Koko mu diaspora arahari cyangwa agiye kuba igihugu? Yego girika. Ngewe. Ubu tuvugana ugiye kubyibonera. Urabeshya? Noheli uri kutweditingira bimwe byawe. Kubeditingira. Ni muhame hamwe mbarike mugani wa Binovi. Yego. Muve mu by'inkoni muze tujye kurya inote muri kampani. Yego. Umva. Mama w'abana banje. Kandi nzatamutera ingi. Impanga. Ubizi ute? Impanga. Ubizi ute? Wacu zirahabariga mu muryango namushikegera zifite. Zirahaba ariko ntago ari izawe. Yego byihorera nyine ariko bizi. Nohe ubwo ugiye kutubwira ko nibyo ngibyo wabibonye mu nzozi. Bari bavuga ntarabona. Bari bavuga. Batarabona ndi mu modoka ya danje. Nohe nta modoka ugira ndakuzi. Hayongera ariko bari babahamwe batarabona nyifite. Kikwikura heza. Kuburiho nicyo gishoro ibindi bizemera. Ufite gishoro ibindi bizemera. Ufite ubwoba bw'iki. Kuburiho nicyo gishoro ibindi bizemera. Kuba turiho nicyo gishoro. Amena. Kuba tugihumeka nicyo gishoro. Kone wafashijwe. We torasini mikoni zangwa unidra. Umva nkubwire. Wowe igumire mu Mana gusa. Uri kumva neza? Imana ageze kwa Yariro. Yego. Imana ageze kwa Zakayo. Imana ageze ku nyagitu kuri kwirekana. Yego. Ni gute itazi wawe. None se nyine. Ndashaka kubwira abantu. Imana iguhe gukomerera mu maso y'abantu batakwifuza. Amena. Icya kabiri. Yego. Nabwira abantu ntabwo Herode arwanya umwana wese w'umuhungu uvutse. Ahubwo Herode arwanya umwana uvuka inyenyeri kaka. Yego. Wabyumvishe merci. Yego. Nubona abantu kwece abantu bakurwanya. Babona icyo uzabacyo kuko ari abatekinisiye. Bakabona kirakomeye. Bakatitambika ngo ntuzabecyo ariko Imana ikakurinda ngo uzabecyo. Ejo hawe rero nta muntu wahamenya ahubwo hazatungura abantu. Yego. Sirasi bavuga kutabyara nubwo ari byo ni wabatumye ubona bari mu maboko ataraye. Ashinzwa gufata umwana ku ngufu. Agatunda rwose. Bakristo barokore. Abakristo bari kubasebya bari kubasebya. Ibyamamare. Namwe muri Sakira. Mwirinde. Birava ngo wibwira ko hagaze nawe irinde atagwa. Yego. Je ntago nyambwira barokore gusa mbwira n'abameze nkawe Merisi. Uzabaza Imana inuma kuri Skyto abagaye. Ibyo namubwiye. Imana ikeneye ko abantu bakizwa mu byo bakora no mu byo bavuga bakabana nayo bakiyuzuza nayo Imana ikabana nabo. Yego. Rero niyo mpamvu nshaka kubwira abantu ngo nibatuze. Bakuvuga ngo ubuse byago Noheli sindi ikiremba. Sindi umusore mubi. Mfite amaguru abiri, mfite amaboko abiri. Ni gutungura ngo mu diaspora ngo ni prank. Mu diaspora raje vuba hangaha ahubwo. Vuba ndaje ujya kumufata ku kibuga cy'Ikanombe. Eka? Yego gire. Aho hantu nzaba mati. Iyo nkuru nzayifata. Muzaza ntabatumiye. No, iyo nkuru nzayifata. Muzaza ntabatumiye muzizana. Tugarutse gatoya uyu mwaka Prophete Noheli intego yari afite intumbero yari afite kuvuta ibi bintu nzabigeraho muri uyu mwaka. Wabigezeho? Hari ibyo nagezeho. Hari n'ibyo ntarageraho ariko uyu mwaka ndumva ashaka gukizwa kurusha mbere. Uyu mwaka hari udukosa twishi nagiye nkora muri showbiz, nkagaragara mu bintu byo gutwika cyane, nkagaragara mu bintu byo kugenda n'abapasteri batubaha Imana. Yego. Ewa umuntu wese waba dukurikiranye Kigali n'izi live ambabarire kabisa wabarambonye mu nkuru zo gutwika ubundi hari ibintu budakwiye kujyamo. Yego. Uyu mwaka rero ndimo ndasaba abantu bose nagiye ngirana nabo tubazo imbabazi. Yego. Kuko no mwaka Imana igiye gusaruramo abantu. Yesu bikuye hari umunsi Imana itasaruye mwana. Kandi no mwaka abantu bagiye kubura uruvugiro. Iterabwoba. Hagari iterabwoba. Impamvu nabivuze ni umwaka abantu bagiye kubura babasengera, bagiye kubura aho bihanira. Cyagiheze. Kuko abantu bari kuri byaha cyane. Uracabona abantu bihana barira.
mbere umuntu akoraga icyaha akihanarira uracabona umuntu yihanarira cyangwa yihana ari guseka ibyaha barabigotomeye byuzura umutima wabo uyu ni umwaka umuntu akwiye gusenga akiyuzuza n'Imana ubwo akiyaturira akanisengera akanisabira imbabazi akanabwira Imana ngo ndagushaka si iterabwoba kandi nguteye ubwoba nkukora mu byaha nkuzana kuri Yesu ntabwo naba nkoze icyaha yego si kimwe na muntu guterwa akubwira ati ngwino mu bibi rero niyo mpamvu nabwira abantu ngo njyewe uyu mwaka numvaga izina ryanjye rigomba kuzamenyekana ryaramenyekanye yego uyu mwaka numvaga ngomba kuva mu bintu nari ndimo byo kutubaha Imana no kudakizwa neza nabivuyemo uyu mwaka kacupa kagiye hasi mbere irahaguruka cyane ngo uyu ni umwaka ngomba kuzashakamo umugore urabeshya nohe uyu mwaka aho urabeshye kabisa ngomba gutera ivi nkabereka ivi ntabwo nzahita mushaka ngo tubane ariko ni umwaka nshobora gutera mwivi ni kwa gutera ivu kahita ugenda tukakubura amafaranga akabura ubuzima bukanga tukakubura oya hari ukuntu umuntu atera ivu akahita abura da nyine reka nkubwire ntabwo nkubeshye niba umukobwa dukunda no mu diaspora nambeshya simbiza ariko uti niba nawambeshya ntabwo bizi neza yego babona ntazi ibyo ariko babona ntazi ibyo ariko yone umuntu abagomba kujya no mu manegeko yego ariko uyu mwaka ni umwaka ngomba kuba njye ubwanjye nziyiruza indege tu muri tugiye kujyamo nshobora mu diaspora natayikuriza uzayiyuriza mu izina rya Yesu uzuyiriza indege ugiye he nohe saba ngiye muri Amerika ikaze gukora iki gukora y'amafaranga gukorera y'amafaranga reka ugeze muri Amerika wakora iki njyewe mfite ibintu byinshi nakora ubwira ugeze muri Amerika ikintu wakora utakoze mu Rwanda nakakajwe yageze yarakora nawe zishaka kugenda ukajya dupfunyikira nka kakajwe oya muri Amerika wakora iki mwana wese ko abantu tuba dushaka kugenda ubu Noheli Prophet Noheli ageze muri Amerika yakora iki yabwiriza abanyamerika oya kuri kw'Imana nkababwiriza bagakizwa bakajya ku murongo bakemera imbaraga z'Imana yego ndagira ngo udahuze ndagira ngo umbwire aka kantu ikintu kijyanye n'isengero bafunze cyo wakibonye ute insengero zafunzwe nizitujuje ibyangombwa insengero 9,000 zose ntago zuje ibyangombwa yes none sugira ngo bazifungiye iki niba urusengero rwa umenye ko nta rusengero bigeze bafunga batarufite amakuru cyangwa se batarugezemo ngo bagenzure barebe bazenguruka inyuma barebe parking barebe mu imbere yego cyane ko hari n'izindi ziri gukora rero insengero bafunze nizitujuje ibyangombwa ahubwo abashumba mushaka ibyangombwa mu byuzuze babafungurire muri kwirirwa mugenda mubeshya ngo barabafungiye mwitwara mu mwikomo bagufungira ari uko babona ko utujije ibyangombwa bisabwa abahanzi hahandi mwagendaga muririmba mu nsengero cyangwa insengero z'abatumiraga zose zirafunze murakuraho umugati njyewe ubuse ntago ngende mu kazi hano ndi kubwiriza ndi kuganira n'abantu yego ku kwezi urajya kubikuza views ariko nanjye iyi sasi Imana yamennyemo ntago ari wayimennyemo uramo amafaranga yego gese nzicwa n'inzara gute erega nta musitari wicwa n'inzara yego nta muntu wakoreye Imana ukorwa n'isoni uretse abantu bababeshya social media nari nzi kari vuga butumwa nsanga mwabigize business muharukuru mugene ngo umunyamerika mukabikuza yego muzajya mubikuza natwe muduheho urabeshya none saruzi yu none se gutandukaniye he n'uyu nguyu Jean Bosco bashinza kuvuti ngewe yarambwe ngaransengera nkire muha amafaranga ndayamuha ntiyabikora ibyo nawe wabikora ugengi ireguriya icyashinzwa ni icya cyitwa kwitiza ibyundi hakoreshejwe iki uburiganya nyine none se nguhaye amafaranga ukansengera ibyo wansaba Imana ntibibe so uburiganya ngo nibibe hako ngewe waba yamaye se turi kugura iki impano z'Imana ziragurishwa nibyo nyine nakubwiraga kire kuvuza ati Noheli yamwikundira hano nago naje kukuremera ngewe uriko kujya nabyemera ntago ndi kukuremera kubwira abantu iby'Imana ndi kubibabwira no gukosora urubyiruko kujya ngo rumenye ko twitwara muri show busy yego ariko ikiriho cyo aho naje ntago naje n'amaguru naje nteze urantegera yego ibyo nabwiraga abantu mubyita ka transport reka nanakureke rero ndabona amasaha yatujyanye Prophet
akantu uri murasoza akaririmbo ugiye gutura abantu bari badukurikiye abakunzi bawe muri rusange. Yego. Uratabawe mwene data amarira warize urayahanaguwe umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi nawe humuragezi wawe arakiza umwami Yesu amubonye amugirira imbabazi nawe humuragezi wawe. Wow, uwo ni Prophete Noheli byukurabagirane twaganiraga. Nje ndi Diemerisi Musabe, intare imeze nk'ipusi mu mazo y'Nyarwanda ndetse n'abanyamahanga. Je suis Ario Komesha dans les maisons de Wande et des étrangers. Ciao ciao.